Salama, salama. Uyu munsi rero murabibona iyo TV yasuye umwe mu bastari bazwi n'aha yitwa Sarai, ndetse ko araza kubabwira amazina asanzwe akoresha mu bintu bijyanye n'ubugeni n'ubuhanzi arazwi. Kugira ngo tubwire kuri gahunda yaguma mu rugo, ugire ikintu gitangarizaho, ugire impanuro utanga ku rubyiruko rukunda kugukurikira, rero nagukunda no ku nshuti zawe muri rusange. Amazina mu ncamake twumvise. Amazina ubundi y'ubuhanzi ntabwo nayasize. Bayita Bile Dragon Mapigiso z'ishusho rya Jean Méritage Guitare Amanyarwanda, aka Mr. Who, igikundiro muri Yeyo Entertainment, The Company. Andi Yeyo TV uyu munsi niyo yari yaje. Ya twangiye kubasohoza rero ni Yeyo TV nanone twagarutse nanone, icyo tubasaba no gukora subscribe, like and share kugira ngo turusheho kugenda tunogerwa na gahunda za Yeyo TV n'ibiganiro tugenda ducishaho. Ya hano rero umusore mubona w'inyinya yitwa Sarai, wenda arabanza nivuge, turamusuye ni umustar uzwi naharazwi ni kimomo, na twagira ngo ugire iki dutangariza. Yeyo TV kidusuyara. Yo mbere yo kwivuga ariko nabanshimira boss yo Yeyo TV, boss wa Yeyo TV ndamushimira, ariko mba kwivuga nk'umuntu nk'umusore nk'arokora. Bahita amadegede bya sebihaza bitsinsi bitsinsi, wanguri ngori wa mabuye wa rukomo wa gicuncu wa gicumbi za karere mvuga ka gicumbi mwamfuramwe, ahubwo ndavuga umuco, dusigasire umuco wa Nyarwanda. Ya twagira ngo tubwire kuri gahunda ya guma mu rugo, gahunda ya guma mu rugo cyane cyane ubuyobozi bwacu burimo budushishikariza, urabona haracyaboneka abantu benshi kandi tugomba kuguma mu rugo mpaka nta murwayi ucyumvikana mu gihugu. Gira icyo itubwiraho. Nanjye nkurahe natanga nk'umunyarwanda kuko nashishikariza urubyiruko rugendo rwanjye, abakecuru, abasaza, abana muri rusange, bakubahiriza gahunda za leta kuko leta ni ijisho ryacu. Ntabwo twasuzuga ibyo leta itubwiye, tugomba kubyihangana kandi tugashyigikira gahunda za leta. Murakoze cyane rero tubitse nk'amazina mu ncamake twumvise. Amazina ubundi y'ubuhanzi ntabwo nayasize. Bayita Bile Dragon Mapigiso z'ishusho rya Jean Méritage Guitare Amanyarwanda, aka Mr. Who, igikundiro muri Yeyo Entertainment, The Company. Andi Yeyo TV uyu munsi niyo yari yaje. Wawa.